Urakoze kubura icyo kibazo ubajije ku mibanire y'ubu ngubu ya Tshisekedi na Kabila. Imibanire hagati ya Felix Tshisekedi na Kabila wayoboye Congo kuva 2001 kugeza 2019, yamaze imyaka 18 ku butegetsi. Usibye ko mbere y'uko aba perezida na 2001 isi amaze gupfa, yari chef d'état major w'ingabo za FARC, icyo gihe bazitaga FARC zitazaba FARDC. Ubu imibanire yabo bombi imeze nabi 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 cyane, ku buryo umwe ashobora no kuhasiga agahanga. Muri make kugira ngo mubyumve, nyuma y'amatora yabaye muri 2018, Tshisekedi na Kabila bagiranye amasezerano yo gusangira ubutegetsi. Kuki bagiranye amasezerano? Mu yawe matora yabaye, ngira ngo amakuru mwarayumvise ko ntabwo ari Tshisekedi wari watambutse ku mwanya wa perezida. Byatumye rero bisaba ko Kabila icyo gihe areba mu bari abakandida wari uwo yumvaga ko menace ye ari nto, kuko nka Fayulu yarateye menace muri kampanye ye. Nyine yaravuze ko najya ku butegetsi azafata Kabila mufunge kubera Kabila ari Rwandais. Akavuga ati nafata ubutegetsi azubaka igikuta hagati ya Congo n'u Rwanda. Alors byaje muri analyse baravuga ati nibashyiraho Fayulu, nubwo ari watsinze amatora, ashobora kuzazana intambara, guerre civile mu gihugu, na Kabila akagira ibibazo bigoye. Nibwo yahisemo gukora arrangement na Tshisekedi. Tshisekedi aba perezida, ariko ntabwo ari we wari watsinze amatora. Ibyo birazwi, n'ama organisation menshi yarabitangaje. Alors kuko ubwo rero nubwo Felix yarabaye perezida, ariko inteko nshinga amategeko iremwa n'abadepite 500. Muri abo 500 rero 300 bose bari abadepite ba fidèle kuri Joseph Kabila, ngo bari bavuye mu byama Kabila ayobora. Ibyo rero byari bigabanije ububasha bwa Tshisekedi mu nzira nyinshi. D'abord byari bimugoye kuba ashobora gutambutsa nk'itegeko runaka abadepite, urumva kuri 500 kuba Kabila afite 300, kandi niyo 200 yari isigaye yose ntawe yari ya UDPS, ngo harimo n'ibindi byama bitumvikana na UDPS. Urumva ko ububasha bwe bwari bugabanutse cyane bw'imiyoborere. Icya kabiri, byari bimugoye kuba yashyiraho abayobozi nk'ubu ngubu. Par exemple, usibye iyo nteko nshinga amategeko, byatumye Kabila abona ba ministre 42, Felix agira ba ministre 23, kandi premier ministre yagombye kuva muri majorité parlementaire, kuko wari ufite majorité ni Kabila. Niyo mpamvu uwitwa Sylvestre Ilunkamba yabaye nommé comme premier ministre. Urumva rero ko Felix ntabwo yari afite premier ministre, ntabwo aba ministre 42 bose bari aba ministre bavuye kwa Kabila, we afite 23 ari president. Urumva rero nubwo bari bafitanya ayo masezerano y'ibanga, byahise guhangana gutangira vuba cyane, kuko hari ngombwa ko basangira n'indi myanya, nk'imyanya yo mu byerekeranye na defense na sécurité, ngo ingabo, polisi n'ubutasi. Byari bisaba ko bagabana imyanya mu byerekeye n'ubutabera, ngo nka cour constitutionnelle, conseil d'état, za parquet, ba procureur, abacamanza. Ikindi cyari gikomeye cyane, byari bisaba kugira ngo muri bombi bumvikane mu byo kushyiraho intuza uyobora komisiyo y'amatora. Muri uko gukururana rero nibwo ibintu byagenze neza, bigezaho abarwanashyaka b'icyama cya UDPS bitwa ba Force du Progrès batwitse biro by'icyama cya PPRD. Cyo PPRD ni icyama cya Joseph Kabila hariya i Lubumbashi muri 2019. Barayitwika yose, irakongoka, n'impapuro zari zirimo n'ibikoresho byose baratwitse birakongoka. Icyo gihe Tshisekedi aza kwisobanura avuga ko Kabila amubereye igikwazo gituma atazana impinduka mu gihugu.
icyo gihe niho hari n'ibibazo bavuga ati amaproje runaka bari kuyakora ati ngo Kabila niri kuyabloka nubwo byaje kumenyekana nyuma ko habaye za detournement ngira ngo murabizi ko hari n'abaproche be benshi bafunzwe ariko icyo gihe yabishyize kuri Kabila ko ubuyobozi bwe butari kugenda neza kubera Kabila ari gushyiramo ari kumucanga. Ubwo rero nibwo Felix yahise anoma Bahati Lukwebo amuhaye inshingano zo kugira ngo areme undi mutwe w'abadepite uzaboneka ko Tshisekedi agize majorité parlementaire ubwo arabifinansa atanga amafaranga bahereza ruswa abadepite muri abo badepite 300 ba Kabila bamwe bifatira ruswa nuko bahita bahinduka bajya muri ka ya Tshisekedi mu mutwe yise Union Sacrée nuko ahita abona majorité parlementaire ubwo Kabila abatakaje inteko nshinga amategeko ihita iba iya Tshisekedi ariko bitanyuze mu matora binyuze muri ruswa kuko yakoresheje influence comme président de la République batanga amafaranga nuko abantu bahita bahinduka bigira iyo amazi ari kujya. Icyakurikiyeho rero Tshisekedi yahise akuraho wari presidente w'icyo gihe w'inteko nshinga amategeko yari umudamu witwa Madame Jeanine Mabunda ni umudamu w'umunyepolitike ukomeye cyane ukomoka muri province ya Equateur akaba afite n'abavandimwe bandi bava muri province orientale ya kera ariko hariya muri Bazuele niba ngo afite famille imwe igice kimwe akomoka muri Equateur ikindi gice agakomoka muri Bazuele Jeanine Mabunda ubwo bahita bamuhirika avaho nuko Tshisekedi ahita n'inzego za gisirikari n'iz'ubutasi ahita hindura abayobozi bose bari bazihagarariye nibwo kuri etat major general yashyizeho General Chiwewe kuri polisi ashyiraho General Alonga Boni kuri ANR ashyiraho uwitwa Inzun nuko kuri DGM ashyiraho uwitwa Kashantoile ku rwego rw'ubutasi rwa gisirikari ashyiraho Christian Ndaiwele. Kubera iki yahise ahindura agashyiraho aba bayobozi nuko aba bayobozi impact bari bafite nuko batumvikanaga na Kabila nuvuga ngo n'abantu basa nkaho bari barashyizwe iruhande ubwo rero byari bisaba ko abazana akabashyira muri systeme kugira ngo batazigera bumvikana na Kabila mu byo ashobora kuba yakomeza kumva ngo ari gukontrola systeme ya Tshisekedi. Abayobozi bandi yakekaga ko bafite ubumwe nangwa bafite contact yaba de près ou de loin na Kabila bamwe yahise bafunga bakubita bamwe Ndolo abandi akubita muri ANR abandi bakubita ama prison atandukanye atazwi abandi baburiwe n'irengero kugeza ubu ngubu hari bamwe bazwi muri icyo gihe baburiwe irengero n'iyi saha bitazwi byabo byagenze bite abandi bajya mu buhungiro ku buryo ubu ngubu hari abantu bari proche ya Kabila basaga nk'ibihumbi 2 bagiye mu buhungiro mu bihugu bitandukanye haba muri Afrika haba muri Amerika nangwa mu bihugu by'i Burayi bahunze pression regime ya Tshisekedi yabashizeho kubera ari abaproche ba Kabila. Kuva rero 2022 ubushyamirane bwabo bombi bwavuye mu bya politiki burya noneho mu byo tunaziza sema bya kimwili donc mu buzima bwite yo mu Giswahili bajya bavuga ngo vuta ni vute kuva 2022 kugira ngo akomeza fragilize Kabila yahise amurega ko akorana ngo na M23 yarasakuze cyane ngira ngo mwagiye mubikurikirana mu binyamakuru bitandukanye kuvuga ati Joseph Kabila za Rwandais Joseph Kabila za M23 ntabwo byahagarira aho ngaho ahita akora noneho ikiganiro n'abanyamakuru Tshisekedi arabyerura aravuga ati FCC
FCC ni ntuza ni platforme ya Joseph Kabila yonyine yari yakiranye nayo mu ma convention mu matora, avuga ati FCC ngo ni AFC, kandi bu AFC Alliance Fleuve Congo ati ni Kabila. Alliance Fleuve Congo ni umurwi wa politike ufite ubungubu uyobora M23 twirwaneho n'izindi mouvement zaba za gisivile nangwa za gisirikari zihanganye na leta ya Tshisekedi. Ubwo rero yahise avuga ati M23 ni Kabila, AFC ni Kabila. Ubwo rero Tshisekedi ahita hagarika ahubwo n'icyama cye cya PPRD, cyama baragihagarika, usibye ko ubungubu gishaka kugira ngo gikore ku kingufu, ariko hari amakuru dufite ko bavuze ko kigomba kuzimwa burundu ku rwego rwose rw'igihugu. Ubwo rero Felix yahise yohereza abarwanashyaka ba UDPS babandi nababwiye bita Force du Progrès, bajya gutera kwa Kabila iwe mu rugo hariya kuri Jaleb. Rezuma bishobora kuba atarahari, ariko umudamu yarahari. Umudamu we agira chance, barabacitse, bari bafite imipanga, bafite ibihiri, bafite ibikoresho ibyo ari byo byose, ku buryo iyo bamufata ntabwo yari kubakira. Alors nuko mama Olive yabacitse, ariko barahageze, barriere zose barasenya, bahangirije ibintu byinshi cyane, kandi polisi bareba urumva ko bari batumwe. Iyo ni insida yabaye yerekanye noneho ko kuko babwiye bavuye muri politike bagiye guhangana noneho imbona nkubone. Ntabwo Tshisekedi yarekeye aho ngaho, ananiwe ku neutraliza muri icyo gitero yari yateguye cya Force du Progrès, yohereje ingabo za gisirikare sa military gusenya noneho ibiro bya mushikiwe Jeannette Kabila, biri hariya kuri boulevard du 30 juin hariya Batetela. Baragenda basenya na monima ya se ya Laurent Désiré Kabila, barayivunagura, barayisenya aho ngaho kuri boulevard. Biro baragenda byose, ibyo biro babyita Fondation Laurent Désiré Kabila, barabisahura, za ordinateur, ama imprimante, ibiki byose, ibikoresho byose byarimo n'amafaranga yose yarimo ya frais de fonctionnement yose barasenya. No muri cadre yo gukora sabotage nyine, ukuntu babwiye ati none urugamba rwavuye muri politike rujya muri kusikizana nguvu kimwili sasa. Alors ntabwo byagarukiye aho ngaho. Felix yohereza izindi ngabo z'ubutasi, noneho bajya mu nzu ye muri residence ye iri hariya Limete. Iyo residence ye Limete barasenye, batwara amamodokari, batwara amapano solaire, batwara amagroupe electrogene n'ibindi bikoresho byose babikora aho na PV, ngira ngo irahari online ku ma social media, PV irahari ngo inzu yose barasatse ku buryo basaka nk'igisambo, ku buryo Kinshasa yose yabaye alerte ikomeye cyane kumva ko inzu y'uwahoze ari president de la République ijya gusakwa nk'inzu y'umubandi, y'umukriminelle, y'umwicanyi, kandi afite immunité ye en tant que sénateur à vie et en tant que président honoraire. Ni ibintu bitari birimo diplomasi, bitarimo n'ikinyabupfura, bitarimo n'imiyoborere myiza ku bantu, selo abanaliste benshi n'ibinyamakuru byinshi nka za Jeune Afrique n'ibindi bagiye babisesengura. Ntabwo Tshisekedi yarekeye ngo Limete, yafashe izindi ngabo z'abakomando, ingabo z'abakomando, noneho azohereza hanze, kuko icyo gihe ibi byose bimaze kuba. Kabila yabaye oblige kujya mu buhungiro, soit yaba ari Afurika y'Epfo, nangwa Zimbabwe, nangwa Namibia, nangwa mu bindi bihugu bitazwi. Yohereza abakomando hanze, bamusanga mu gihugu kimwe tutari buvuge izina ryacyo, aho yarari
hari hafi bagiye kumurasa nuko intelligence y'icyo gihugu ihita uwo mugambi iwunetraliza, ariko hari hasigaye nk'iminota 5 gusa kugira ngo Kabila arasirwe muri icyo gihugu. Nuko intelligence yacyo yakoze ubunararibonye bukomeye cyane, donc bahita banetraliza iyo timu y'abakomando invisible bari bagiye kurasa Kabila muri icyo gihugu. Iyo operation ya mbere yo gushaka kumwica bamurashe inaniranye, nibwo Tshisekedi yahise yohereza izindi ngabo mu yindi residence ya Kabila yitwa Kingakati. Noneho baragiye bagezeyo, ibyo bakoreye byo nagahoma munwa, kumva ko biteye na chair de poule. Ntabwo twatanga amadeta yangaho ibintu byakoreweyo, ibintu byari biteye n'urukoza soni bikomeye cyane. Nubwo abantu bahangana mu rwego rwa politiki, umuntu waguhaye ubutegetsi mukumvikana mukagira accord, bikavamo ibintu by'urwangano bisa nkaho bibaye teratere, nko sinzi n'abaturage basanzwe bagirana urwango rumeze nkuko Tshisekedi yazamuye urwango contre Kabila. Ni ibintu bidafite vraiment, bitarimo icyubahiro, bitarimo indangagaciro na nkeya na buhoro. Nyuma rero yo kweshuwa tena muri operation bagiyemo Kingakati, yongeye kohereza tena indi operation y'inzego z'ubutasi kugira ngo tena bongeye bagiye kumukorera deuxième attentat mu kindi gihugu kitari cya mbere. Nabyo icyo gihugu nacyo kiza gukora professionalisme ikomeye cyane. Byo babinetralije mbere y'amadakika nka 45 mbere yuko operation yo kurasa Kabila ishaka kujya mu bikorwa. 45 minutes avant niho service z'icyo gihugu zaburijemo uwo mugambi wo kumurasa. Yari deuxième attentat Tshisekedi yarapangiye Kabila kugira ngo amukure kwisi. Iyo operation nayo inaniranye rero nibwo yahise aordona inzego z'ubutabera kugira ngo bamukurikiranaho icyaha cy'ubugambanyi, ngo kubera ari umu M23, ari umu Rwanda, ari umu AFC, donc ari umuntu niwe ukoresha Corneille Nangaa. Byari ibintu bikomeye cyane. Ubwo ubutabera rero bubijyamo balansa za manda, ariko bidaciye mu nzira kuko ubu Kabila iri benefici ya immunité, ngira ngo nabivuzeho. Ariko ibyo byose ntabwo leta ya Tshisekedi ibyitaho kuko ari determiné kugira ngo amunetralize nangwa amukure ku isi, nibwo yakumva agize amahoro. Kuko muri make, muri benshi bagize participation muri operation abona ubutegetsi, abatemwe bose bari bahari, bose byararangiye. Kahimbi yari muri bamwe bari abatemwe, witwa François Beya yari muri abatemwe, ubu nawe yagiye mu buhungiro, n'abandi barahunze, abandi babuze ubuzima bwabo. Urumva rero wabajije imibanire y'aba bagabo bombi ubu igeze ahaminuka ntago byoroshye cyane. Aya masaha tuvugana hari amaliste ari disponible y'abantu bose bagiye bakekwaho ngo bakuvugana na Kabila, bakorana nawe. Hari cyane abakomoka muri province akomokamo ya Katanga. Ubu ngubu hari abantu basaga 2,000 bafunzwe mu maprizo atandukanye, harimo abagenerali, harimo abakoloneli, abakoloneli Kapeta, general Kapeta, abagenerali Yave bari maze igihe muri za prizo. Hari n'abandi baherutse kubura ubuzima bwabo nk'uriya general Nkulu, nawe enquête ziracyari en cours, ariko hari amakuru agenda avuga ko kubera ari proche wa Kabila bishobora kuba yarabuze ubuzima bwe biturutse muri ibyo ngibyo. Rero imibanire yabo niyo turi gusesengura, imeze nabi, ishobora kuvamo ikintu gikomeye cyane.
naho abahunze bo ni liste ni ndende cyane, ni ndende ntabwo baba babuze no mu bihumbi 5 abantu ubu bahunze cyane cyane b'abakatange b'aba leader Katange, barimo ba Kikabini Karubi, barimo ba Mova Sakani, barimo bande abayobozi bakomeye cyane bose bo bahunze, n'abandi ku nzego zo hasi, n'uwahoze ari perezida wa komisiyo y'amatora Ngoyi Mulunda yari yarahunze, bamusanga iyo yahungiye baramugarura mu gihugu, ahubwo bari banamubitse ko bishobora kuba yavuye mu mubiri, ariko amakuru derutse kubona ngo Mulunda aracyari muzima. Ariko urumva ko abantu bose bari autour ya Kabila, regime ya Tshisekedi ibaguye nabi, kandi mu rwego rwo kugira ngo barangize ubuzima bwabo. Donc ntago byoroshye imibanire y'aba bagabo bombi. Nyuma y'ibi bitero rero byose Tshisekedi yakoze, byaba ku rwego rwa politike, yaba nabi ibitero yakoze byo kugira ngo arangize ubuzima bwa Perezida Kabila, Kabila nawe ntabwo yacecetse. Ubu yakoze tournée muri Afrika, yagiye Afrika y'Epfo avugana n'abayobozi baho, agenda muri Zimbabwe avugana n'abayobozi baho, avugana n'abayobozi bo muri Namibia, yaraherutse muri Ethiopia avugana n'abayobozi baho, yagiye kuvuganira n'abayobozi bo muri Zambia, n'abandi bayobozi mu bihugu bitandukanye. Yabonanye na ba Obasanjo, yabonanye na ba Uhuru Kenyatta, yabonanye na Perezida Ruto, ari kwerekana nyine ikibazo cya Congo ukuntu bukimeze, ukuntu Congo imaze kugira igeze ahaminuka. Nuko yahamagaje rero abanyepolitike bakomeye nka Moise Katumbi, hamagara Martin Fayulu, hamagara na Delice Sanga, basinya amasezerano yo kugira ngo barebe ukuntu bafataniriza hamwe, batangira kunenga uburyo abaturage basigaye bari inyuma cyane mu bukene n'ibibazo by'umutekano muke muri Congo. Katumbi rero akomoka muri province ya Katanga, muri kuva 2006 yakoranye na Kabila, yari guverineri w'intara ya Katanga, nuko nawe baza gushwana, ariko nyuma ubu bariyunze muri cadre kugira ngo barebe ukuntu bashyira pression ubutegetsi bwa Tshisekedi, soit ajye nawe muri exil nangwa akurweho. Muri rero barega Tshisekedi ni ibintu bikomeye cyane ku byerekeranye n'umutungo w'igihugu nyerezwa. Bamurega kuba we na Kamere barafatanije kunyereza miliyoni 15 z'amadolari muri dosiye bise ngo ni retro commission. Bakarega ko yanyereje miliyoni 600 muri projet bise projet ya 100 jours. Bakamurega ko yanyereje miliyoni 57 mu mazu baguze, amazu prefabriqué bagombye kubaka ikigo cya gisirikari cya Ntuza cya Kanchachi. Bakamurega kuba baranyereje miliyoni 324 zagombye kuba gukora mu gihe cyabaye inama ya francophonie. Alors bakamurega miliyoni 102 muri projet itarigeze iba barayitangaje ya Chilejelu. Bakamurega miliyoni 300 zanyerejwe igihe cya Covid. Bakamurega miliyoni 600 zanyerejwe zibwa muri bintu ya programme Serame, bakataga amafaranga kuri muturage wese, amafaranga atazi icyo yagombye kuakora. Bakamurega miliyoni 14 zanyerejwe mu kubaka icyo bise ngo ni piramide ngo Imbujimayi. Bakamurega miliyoni 10 z'amadolari zanyerejwe muri Jekamine. Miliyoni 32 zanyerejwe muri projet bise ngo Kinshasa Zero Trou, Kinshasa ngo nta cyobo mu muhanda. Bakamurega miliyoni 25 zanyerejwe mu kubaka umuhanda utarubatswe wa Kanambuji muri Kasai.
bakamurega kuba haranyirijwe miliyoni 300 hagombye gukorwa za forage z'amazi, bakamurega miliyoni 13 zagombye kubaka amatara iyo bita ntuzama lampadaire, amatara ku mihanda itandukanye, bakamurega miliyoni 3 zanyerejwe na presidence zari za Sena bakamurega miliyoni 70 zanyerejwe muri societe ya ntuza ya Cominiere, bakamurega miliyoni 250 zanyerejwe zo kubaka amashuri atandukanye irimo systeme ya Maniema, bakamurega ibihumbi 250 byagombye kubaka guvernora ya province ya Tanganyika byanyerejwe, bakamurega miliyoni zisaga 6 zagombye gusapotinga programme ya ntuza ya ministere ya enseignement, bakamurega miliyoni 90 n'ibihumbi 200 byagombye kugura bavuga ngo byaguze amabisi 18 n'amamini bisi ya inteko nshinga amategeko kandi zigeze ziboneka, bakamurega miliyoni 14 zagombye kubaka amashuri 3 n'ibitaro 3 Imbujimayi, bakamurega miliyoni 800 bavuga ko zaguze amadrone yo kurwanya M23 800 million. Ayo mafaranga yose yabuze irengero, niba yaragiye muri drone, niba yarajyanye na drone, ayo makuru ntayo twe twabona. Bakamurega miliyoni 400 ibihumbi 440 byishuwe muri hoteli mu Buswisi mu mafaranga yariwe n'abantu 6 gusa mu minsi niba ari 2 niba ari minsi 3. Bakamurega miliyoni 115 zagombye kubaka arena, bakamurega miliyoni 80 zagombye kubaka batima ya IGF, bakamurega miliyoni 900 zanyerejwe mu mishahara y'abasirikari n'abapolisi batabaho, tusadi iyo bita defectif. Bakavuga ati FARDC ifite abasirikari 250 kandi ntabo abo bo hejuru rero bose amafaranga presidence irayafata. Ibi ni ibirego bari abanyepolitike barimo nako nababwiye Kabila, Fayulu, Sesanga na Katumbi bakoze raporo barega imiyoborere mibi ya Tshisekedi uko igihugu agikubise hasi. Bakamurega ko hari amasosiyete menshi aba muri Nord Kivu yandi muri Sud Kivu zicukura amabuye y'agaciro, ariko ayo mabuye y'agaciro akaba nta hantu na hato biboneka muri budget ya leta. Harimo amasosiyete y'abakanadien, harimo amasosiyete y'abanyamerika andi y'aba Sud Africa, ariko akaba ari amasosiyete amukorera we bwite. Nta hantu na hato amafaranga ava muri ubwo bucukuzi bw'amabuye y'agaciro biboneka muri budget ya leta. Iyo ni za miliyare, babwiye imibare iyo iteye n'ikizungu yera ntabwo iyo twayivuga ntabwo ari miliyoni, none ni miliyare. Yaba ari amafaranga ava muri Sokimo, yaba amafaranga ava muri Bandero, ava muri ntuza muri Alpha Mine, iki ayo mafaranga yose noneho udashyizeho amasosiyete ari muri Katanga asaga nka 50, ayo mafaranga yose akorera ni president n'umuryango we. Hari amakamyo agenda buri munsi, hari Kasumbalesa 500 atwaye cuivre, cobalt na lithium, atishura imisoro, atishura exploitation. Ibyo byose biri muri raporo aba banyepolitike bashinja imiyoborere ya Tshisekedi ko igihugu kigiye kuzima burundu bitewe n'imiyoborere mibi. Bakongeraho miliyoni 170 zakoze etude ya faisabilité ya ntuza ya gari za moshi zagombye ku interconnect igihugu
kugeza n'ubu ngubu nta kilometre n'iki kigeze cyubakwa cya gari ya moshi. Alors ni muri icyo gihe rero haje igihuha ngo Kabila ngo yageze i Goma. Kabila yageze i Goma ntiyahageze. Iyo ni point d'interrogation, tuzabibabwira mu kindi kiganiro. Ntabwo iki ngiki ni igisubizo ngira ngo nandi gutanga kwabajije imibanire ubu ngubu ya Tshisekedi na Kabila ahantu igeze. Ariko rero ndavuga nti abanyepolitike uko ari bane bafatanije hamwe, donc Joseph Kabila, Moise Katumbi, Martin Fayulu na Delice Sanga, muri cadre ya politique nibo bisa nkaho bashyiraho pression, ariko igisubizo kirambye kigomba kubona igisubizo kugira ngo imiyoborere mibi ya maliste ibi bintu babwiye bari abanyepolitike barega Tshisekedi, kandi ni ukuri, ni ibintu twese tuzi. Aya maproje yose turayazi, ya 145 territoire ntabwo nayivuze, ya projet 145 territoire ifite za miliyoni, no kubara imibare biragoye no kuyivuga, c'est vraiment, kandi biteye n'inkeke n'agahinda nk'umukongomani uri gusubiza ikibazo cyo mwene data yabajije ku mibanire ya Tshisekedi na Kabila. Ni ibintu biteye isoni ikomeye cyane, kandi ubu ngubu Kongo matiere ifite, Kongo yagombye kugira nibura budget nto, ntago Kongo yabuze kubura budget ya miliyari n'200, ariko ubu ngubu na miliyari 3 bazigeraho. Ari ikibazo gikomeye cyane, kuko amafaranga yose ubu agenda muri famille présidentielle. I Lubumbashi urakoma kandi ukosa inzu nziza ufite, bajya usanga mu gitondo bashizeho pancarte ngo ni domaine présidentiel. Haba za Kolwezi ukaba ufite concession yawe, mu gitondo ugasanga banditsemo ngo domaine présidentiel, soit ni Christian Tshisekedi wabikoze, soit ni Denis Nyakeru, nangwa ni barumuna be bandi, nangwa ni Anthony. Ni ibintu bizwi, ntabwo ari amazimwe ngo igihugu kiri kuyoborwa nk'umwanda. Ariyo mpamvu AFC yagombye gutabara abakongomani, kuko hatabaye ubwo butabazi, nubwo abanyepolitike bashyiramo pression batari kumwe na AFC birabagoye. Bazajya kumobilizana, niba mobiliza ati habeza manifestation, igisirikare kizabinjiramo bazabarasa, kandi ejo bundi ntawe uzaza kuvuga ati ninde uzajya kuburana. Ubu solution ihari ni AFC na M23, nibo bashobora gutabara abakongomani. Batabaye i Goma nta muntu ukiribwa, nta muntu ugitemwa, nta muntu ugitwikwa. Bukavu ubu ni power, hasigaye turi aho Kodeko ikomeje gukomeza gutemagura abahema hariya. Ariko hari indi movement nayo ya Mobondo nayo yarakaye, ubu ngubu igeze ku birometero 100 na Kinshasa. Ntabwo tuzi ejo bundi nabo bizagenda bite. Na Kinshasa harimo urunturuntu, ntabwo ndi buruvugeho muri uyu mugoroba, ariko Kinshasa runturuntu mu minsi mike mushobora kumva ibintu bihindutse. Hari bombori ikarishe cyane, ariko turi kubikurikirana tuzabibagezaho. Tunashimira AFC na M23 ukuntu ikomeje gutanga icyizere. Ubu umuhanda ngira ngo mwese mwarabibonye wa Goma Sake Masisi Centre watangiye gukorwa. Kuva ubukoroni bwaba nta mu president numwe wigeze ashira tracteur muri iriya muhanda. Ni ibintu by'ingenzi cyane byerekana ko hari icyizere AFC na M23 bazaniye abaturage. Ubu ngubu umuntu akaba yava mu gihugu yari yahungiye akazi Goma atuje nta kibazo. Goma uburindiye abandi banyepolitike benshi bagiye kuhagera mu minsi mike, bagiye kuhagera nabo bahunze igihugu kugira ngo bafatanye na AFC M23 gukuraho uyu mwanda. Ibaze kudeturuna n'amafaranga y'amashuri, vraiment watwara ya minere, watwara iki, ariko amafaranga y'ibitaro ni mukoshi kabisa. Iwa nasema ni mukoshi gutwara amafaranga yagombye kubaka ibitaro, ukayamira, ugatyama, ugatuza, ukagenda ukaguramo za villa Los Angeles, Bruxelles na hehe hirya no hino. Ni ibintu biteye agahinda cyane. Vraiment regime ya Tshisekedi nguko ukuntu ibanye na Kabila, ariko
bikaba byerekana ko Kabila ari determine nawe kugira ngo ametre fin kuri regime ya Tshisekedi, ariko ngira ngo bizamushobokera nk'umusesenguzi wa kariya karere ukametriza neza uzi tous les rouages hagati yaba kuri Tshisekedi yaba kuri Kabila, byamushobokera ari uko agiranye umubano mwiza na AFC M23. Mu mbaraga zabo nibwo bashobora kurenganura abakongomani bagowe cyane n'inzara n'umutekano muke, surtout muri eneo leta ubikontrola, za Kindu ibintu ni bombori za ntuza za Kasayi, abantu ntibaryama, abantu baramburwa na FARDC, Equateur ntiwareba, Kisangani ni hatari, Kisangani abaturage bose bategereje ati AFC ezawapi, AFC ezawapi, Katangiri guhamagara AFC ezawapi, ati force de progrès tumaze hano, nta joro ribyakuka mu gitondo, nta muntu, abantu 20-30 bishwe, kandi bishwe na force de progrès, n'abasivile ni nk'interahamwe. Ukuntu zakoze mu Rwanda, ubu force de progrès ni interahamwe neza. Ubwo rero kuwabajije ku byerekeranye n'u Burundi, ngira ngo turaza gusubiza ikibazo cy'u Burundi paraporo ya Uvira, muri geopolitique ya karere bimeze bite, byifashe bite, ubwo naho mukanya. Murakoze cyane.